Iri gare ni ryiza, umva, rifite douche na toilette, urumva hatagira umuntu unkorera kuri chérie. Oya, mumbabarire chérie, si tujye kubana si ubizi. Aha ngaha mutegereje umukobwa ngo ubakunda, cyakora ngiye kubona abantu bagiye guseba ndagasa. Wowe hicaye umara iki? Mwakabaye mwanigendeye. Wowe hicaye umara iki? Njye se ko dukundana, njye iwabo barabizi, urumva? Mureke yibaraguzwe twumvire. Aho uzi ko ari ukubona abantu bakuze barakuriye ubusa, uzi ko yamura ibirahure birimo amazi, man. Hanyuma wowe Njyewe umukobwa namujyanye iwabo, Ko tujyanye watangiye kurakara, iwacu, bro. turenda no kubana. Hasi watuje akabanza akajya. Noneho njye n'ikimenyi. Ariko mba nkubwire bro, kumva ijambo uvuze ngo Oya, n'ikimenyimenyi. Uretse abanza Njyewe yarambwiye avuge. ngo nkodeshe Ikibazo n'inzu. se cyanyu namwe muri Uzabana, abasazi? urumva. Waretse umwe akavuga cyangwa ukavuga cyangwa ugaceceka. Murakavuga idaya, ariko ubundi muravuga muvuga iki? Ku mukobwa wanjye ubundi muri kuvuga iki? Waramubyaye se? Ni uwa so se? Umva, ukuri kugiye Waramukwese. kwigaragaza, agahuru k'imbwa Niyo kagiye yamuka, gushya. niyo yamuka, Agahuru k'imbwa kagiye gushya. Njyewe nababwiye ngo agahuru k'imbwa kagiye gushya. Arihitiramo, sibyo? Ariko Aho rero ahitamo. uhitemo None wowe niba ari Kalisa. cyangwa wowe cyangwa nanjye. Indese. Ahubwo dore ngo Kwanza ni uriya nanjye ubundi. Umeze ute se, chérie? Bareke nyoberera umukunzi kandi njye ndabavuga. Hasi ngo yaje, subize chérie, subize ko nakujyanye n'iwacu no mu rugo. Mbere wawe se? Nta muntu utabizi. Aba chérie wanjye, ahubwo vuga ngo umugore wanjye, umugore wanjye ntabwo ari na chérie wanjye. Ahubwo mwene Hari umwana wabonye? Tugende tujye hehe? Mugende muvanga. Izi ndarara nyine, izi ndarara. Atavuga umuntu ukunda. Uretse abanza asubize. Oya, ariko chérie, uribuka nkugurira ipaki y'umugati, Hasi ariko kabisi k'akarabo nakuzanira. Umugati wiki. Ahubwo se mutarimo muretse gusigana muri mwese mufite Nyine twese urabona tutambaye, ariko nyine aba ngaba ngiye ibyo bafite ntabwo mbizi. Njyewe urabona ko chérie, reba ino nkweto, hari undi muntu wambaye amasogisi. Si inkweto. Wowe wambaye n'ibintu. Ureko tunukira. Reba rata bino. Ubu wazi. Njye nambaye inkweto zifunze. To, Aya masogisi, we aya zamure masogisi ibyo nayaguze bikweto 5000 tunukira. by'idolari, chérie. We tunukirize ibyo bikweto. Reba uno mupira uriho diriya. Jewe Reba jewe ino none Chanel. urumva, ceceka mvuge ibyanjye wese. Akuvuga ibyawe, ubundi yigeze abikubaza? Njye mfite amafaranga, Waretse urumva. kwisanura. Batambwira. Njyewe mfite amafaranga, mfite telefone, dore ngaya, urumva? Noneho jyewe nshobora no kujya kuguhahira bakavuga ngo kubera ko mba nayajyanye avunja tukaba twarya neza. Ubwo rero amafaranga na Zamura telefone. amafaranga aho ngaho ari amafaranga n'izi nkweto, turareba icyo ushyira, ariko umutungo udatekereza wawubonye. None se uramutwara kuri telefone se? Ninde amutwara ku igare? Amafaranga si Chérie, yagura rata igare se. twigendere mu rugo. Urumva, Amafaranga si twigendere. yagura igare. Mwamiretse gato. Chérie, ntuvuge ko ugiye kunyaga, ni ukuri dore naguze igare rya miliyoni, basi ngira ngo uzajye utembera ukore udusiporo ugubwe neza. Chérie, suzi ko ngukunda se? Se kuki uvuga amagambo menshi? Ntabwo ari amagambo. Ako, umva. Oh, abantu uri kumwe n'ibisima nk'ibi ngibi ugatuza. Bose bigaragaje, nabarebye. Wowe se ufite Ah, iki? Igare ngaho, nawe ugira icyo werekana. Ah, umugera no kugaragara. Umva batamubwire. Agira ururwara rwo kwishima. Ubu nawe uhagaze hano ngo waje gutereta. Uyu nguyu yerekanye amafaranga na telefone, nta kintu na kimwe wari werekana. Mugabanye amagambo, mureke kuvuga amagambo menshi. Mwavuze Mbwira ibyawe ntiwagaragaje ibyawe. Wowe ufite Iri gare iki, ryawe musore? Umva, banza witonde nawe. Ariko shera abanza abacishemo amaso, bababwiye ko mugira Banza amagambo witonde. abantu b'abagabo. Ntiwerekanye ibyawe, ceceka, gabanya amagambo. Mujye mureka Batamubwiye, mugore. sibyo? K'agatelefone karengeje 10,000, kano gare karengeje 100,000, nimba karengeje. Akahise we hari ako ufite? Nta mafaranga nazamura. Zamura 100 aho ngaho. Kaze nkwereke igare. Umugabo ubura Urumva, 100. ni igare ariko ririmo na moto yarinze. Ubu ngubu bagiye kuzana amatabaro. Ni bene amatabaro. Genda uzane amatabaro Matabaro yawe, se ko bayikoresha genda akazi? uzane igare. Genda uzane amatabaro yawe tuyire nk'ikigare azanye. Iki ngiki basize irangi ryo ku nzu. Ntabwo na Uzi ko bari bari Wakabonye? gusiga urugi Iri ntabwo ari igare bagasiga gusa, ku igare. iri ririmo na moto. Uyu muntu Iri gare ntabwo umunjyana. Ntiwarara hanze urifite. N'urusatsi muze gutwara umugabo uko wandekeye igare. Waribonye? Gutwaraho chérie. Banza urebe, akicare wumve. Chérie, rata Chérie wese Oya, uretse- icareho, icareho, icareho. Wanditse Nabibonye. amagare. Njye nibagiye kubikubwira, mfite n'inkwavu mu rugo, mfite Igare inkoko, aka ni akagare, ntabwo ari igare, igare ni iri ngiri. Mutazazana imibare. Mfite n'amatungo magufi njyewe. Igare ryanjye. Mbese njyewe simfite ingurube Igare n'ihene rirarenze, n'inkoko man. n'inkwavu. Izo mbeba z'iwanyu ngo ni amatungo magufi. Wowe se ufite iki? Nawe nanjye mfite inkwavu, nkagira ihene, nkagira inka, nkagira n'inkoko. Ceceka musore. Noneho Reka reba gare ryawe wari kuzangaye. Iyi ngiyi nayo nariguze miliyoni 1.5, ni ya yandi yakuruye, ubibona se? Urajya umwe gutya, ariko sa gutya nyine ugakata ikorosi, ugakata ku giti ukaba wanagisimba. Ibiti se barabikata bagakata Harya umunwa? wavuze ko ufite Kera atamvumba. Byonyine wabanje ukamenya no kuvuga. Njye sinakubwiye ko mfite amafaranga na telefone n'ubutunzi? Ubundi utu ngutu ni Nyine utwo ubwo ngendana. butunzi buvuge. Ziba. Wabuvuze se? Ceceka aho ngaho. Wabuvuze? Buretse Se wagabanyije amagambo, waretse musore. guhombombwa aho ngaho, urumva? Utu ngutu ujye ntabwo njya mvuga menshi, utu ni utwo kuko amafaranga mfite n'ubundi twagura ibirenze ibi ngibi. Utu dufaranga uba ubona ndi kuzamura ni ukugira ngo zino mbwa zitansuzugura. Utu ngutu ni uku. Imbwa nawe. Ziba aho ngaho, ibyawe byarangiye. Mwagabanije amagambo. Chéri, ndabyibutse ejo. Baretse ubugambo. Ako waretse namwibwira ejo. Ntabwo bakubwiye ngo ureke Ejo nari utugambo. naguze n'ikiro cy'umufuka w'akawunga, chéri. Ziba aho ngaho. Buriya iyo nza kumujyana reka gukubitamo nka bibiri bigahuriramo. Bagutwaye umugore, usigaye wawe kutazi gutereta. Navuze ko ari uwawe se? Niba mutwaye ubireba, ukanura amaso. Ubu se kare Ngo kose. ufite kawunga, ngo ufite ngo ibiki n'ibiki, nyine waratira umukobwa igare munsakuriza. Ni wowe utumye uriya mukobwa aba mu njyana ubu ni kugenda n'ibigoryi niko bimeze. Kawunga zaze. Ubu se ko naramweretse iwacu, nzasubirayo mvuga ngo Yeee.